Uzima nutunzi utaraga nubenge kiruko nisoko itera merejejo mugira na uzima utunzi utaga chiro shaku uzima none nibwo butunzi bukomeye. Munufitu uzima bwiza girumu maramuri byinshi yari minsi barishima kubwigiza ageza kuhani n'Imana ubwayo iranezerwa kubwufite icyo umaze ku isi nibwiguye inshingano nziza zikomeye zijya umwuka. Nyumwamazi kuri gahunda y'ibinyameke n'amatunda imbogani zikaburi wawe ewe mugenzi ujya mu ijuru nakuri inyama n'urusenda isukari icyayi kandi umusururu indi itakubuza umugisha nk'uko byagenze kwa Esawu. Reka dushimire Imana ko tugiye kubana namwe uyu mwanya, akaba nitwa Nzungu Gadi. Rero tugiye kwigana ibirebana n'imitekere myiza n'imirire myiza. Reka rero dusenge. Turagushimye wemeye ko tubaho uraturema udushyiraho amahame yo kutugenga mu mikorere yose. Turagusabye ngo ujye ukomeza kutuba hafi kandi bona bikwiriye kuri buri wese, ubiduhere mu izina rya Yesu. Amen. Kuko tumaze kubabwira insanganyamatsiko itugamije kwigana ni ibirebana n'imitekere myiza. Ku bantu benshi cyane hari imishinga ine Imana yageneye umuntu, ni ukurya, ni ugukora, ni ukuruhuka no gushyingirwa. Ariko byose imbarutso yabyo ni ibyo bintu bibiri, gushyingirwa ndetse no kurya. Ariko ntitwavuga ko ubwo gukora byo bidakenewe, kuko biragenda n'ibintu magirirane, biragenda bisa naho kimwe kibinkingi ikindi, akaba ari ngombwa byose kubimenya. Noneho ubwo twiga gukora tukiga no gushyingirwa bikanatunezeza, dukwiriye no kumenya ishingiro ryo kumenya kurya neza. Kurya neza ragushingiye ku bintu bikomeye cyane, ni ukubanza wamenya neza ibyo urya, ukamenya uko ubirya n'igihe ubirira, ni ukuba wifashe igihe ubirya. Ibyo urya, igihe ubirira, ukuba wifashe, ibyo nibyo bintu bikenewe burya kumenya. Kumenya ni ikindi kintu gikomeye cyane, bisaba ubwenge. Ni imigani igice cya mbere umurongo wa gatatu, ni ihesha ubwenge bw'imigenzereze, gutunganya, gukiranuka no kutabera. Ubundi ibyo umuntu akora byose aba agomba kumenya neza ko ikintu cyose ukoze icyo bitara sheteleto ngo se faire mieux son travail. Iyo bavuze ko umuntu nacungura igihe aba ari uko azi gukora neza ibyo ashinzwe, ubwo bacunguye igihe. Kubera iki? Abatazi yongera gukosora, abatazicuza impamvu yagikoze, abatazagawa, yarangiza bigatuma iyo ukoze neza ikintu ushinzwe uburangije gucungura igihe cyawe n'icy'abandi. None se ushurishe ubwo ubwawe uranezerwa, umukoresha akagushima, ababireba bakishima ndetse abenshi bakakwigana. Niyo mpamvu gukora neza ibishinzwe ukabitunganya uba ufite ubwenge. Guteka rero ntabwo ari umushinga woroshye, ahubwo guteka ni umushinga ukomeye. Kubera iki? Turaza kureba impamvu. Muri Abakorinto ba mbere 10 umurongo wa 31, namwe iyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Imana si ihimbazwa ite? Si ukuyicuririra kuko niyo yaremye ibiganza, si ugusakuza kuko iratuje. Ibintu byose yabikoze itabanje yasakuza, yaravuze birabitegetse birakomera. Ahubwo gukora ibituma abantu bibuka kubwa bakora ibyo ari abafite Imana, niho uba ukoze ibyo kuyihimbaza. Kuko abantu bavuga ati nta muntu wakora ibi bintu adafashijwe n'Imana. Ubwo mbese uko gutuma abandi abantu babona ko ibyo wakoze bishobora kuba bishingiye ku bwenge buva ku Mana, uba uyihimbaje, uba uyihesheje ishema, uba utumye ikundwa, uba utumye ishakwa, uba utumye yubahwa kandi ugatuma izirikanwa. Icyo ni kimwe bituvuye ngo namwe iyo murya. Mu migani 31 bavuga umugore mwiza, bakavuga ngo abyuka kare butaracya akagaburira abo mu rugo rwe. Ni imigani 31. Kurya si icyoroshye, si n'ikintu kigayitse, ahubwo
buri gihe iyo bibiri ikomeje kuvuga haravuze ngo numurongo wa 15 mu cya 31 kimigani abyuka kare butaracya akagaburira mu rugo rwe agateka abajabe imirimo yakwiriye urumva ko umugore bitari bose ahubwo nawe numukoresha mwiza kandi numuntu uzi ibyareba nuzi byashinzwe nuzi gukoresha abyuka kare kare butaracya akagaburira mu rugo rwe maze nabaja ufite abakozi akabateka imirimo ikwiriye ubundi buhuye n'ingorane iyo bawe n'umuntu utazi akazi cyangwa atazi umuruho cyangwa atazi ingorane cyangwa atazi imvura ubuhuye n'ingorane kuko bene nkabo nibo ba mbere basuzugura abo bakorera bitewe n'uko bakoregwa ariko batazi ingorane iri mu kazi niyo mpamvu agaburira mu rugo rwe agategeka abaja imirimo ibakwiriye ntabwo ntatinda imigabo n'imigambi yacu no kwiga intego nuko tugera ku bintu bikomeye kumenya guteka neza harimo ijambo kumenya hakabamo neza hakabamo no guteka kibanze nuko kumenya neza ku mushinga mugari no guteka ari kubikeneye kumenya kumenya rero umuntu afite ibintu byinshi cyane bwa mbere banza umenye ibi guteka neza si umurimo w'abakozi oya ahubwo abakozi barabyerekwa kandi bakabyerekwana nyirabuja cyangwa sebuja cyangwa umukoresha ntabwo ari umurimo ugenerwa abakozi gusa ngo bazaguhamagare ngo birahiye ahubwo umukozi asa n'imodoka yarangiza nyirurugo akamera nk'umushoferi ubwo bivuze neza ngo umushoferi mubi yahirika imodoka nzima yayigongesha abantu si umurimo ugayitse abandi benshi nabo bibwira ko wamubona ari guteka imbyiro zagiye ku ntoke zagiye ku mazuru ko yabagayitse uye si umurimo ugayitse ni ishema ry'umuntu wese ku isi ku buryo wakora ikigera kuri benshi ni umutetsi gusa wenyine guteka neza si uburetwa ntabwo wavuga ko ubwo watetse ibishyimbo ntibiba amazi wenda ukabigira ingwe igikoma yarangiza nicyo bivugwa mu gitabo cyitwa inama ku mirire kuba watetse ibijumba n'amaganda yabyo cyangwa se ibishwa byabyo warangiza ukabitonora ukabigirira ibindi wabikorera kugira ngo nk'uko poroteyine z'inyuma zitasigara ntabwo ari uburetwa kuba watinze mu gikoni bitewe n'inkono nyinshi watetse cyangwa se witonze ukakata ngo nibura salade zinoze ntabwo ari uburetwa guteka neza ni ikirangantego cy'ubwenge n'ubumenyi bwiza iyo umuntu ateka neza niho atanze icyo bita preve yuko ari umunyabwenge kandi ko afite n'ubumenyi bwiza niyo mpamvu ari ikirangantego cy'ubwenge n'ubumenyi ariko byiza ku ngingo ya gatanu guteka neza birarema kandi bikanavura ubwo iyo uteguye ibyo kurya byiza bigizwe na poroteyine yubaka umubiri bikagirwa n'ibiryoherera bitera imbaraga bikagirwa bikaba birimo amavuta atera ubushyuhe bikagira imyunyungugu ikoresha ingingo kandi igatuma ibyo kurya bihinduka icyo byagenewe kuba cyo mu ngingo z'umuntu bikabamo amavitamine atuma umuntu aba muzima bikabamo amazi ashobora koza agasukura imigabane yose y'ingingo z'umubiri w'umuntu guteka neza birarema bikanavura hari ibyo kurya ko mu gitabo cyitwa twebwe n'abana bacu haratubwira ngo 90% y'abarwayi ikeneye yatewe kurwara n'amafuti mu mirire aho ni muri icyo gitabo cyitwa twebwe n'abana bacu ndagira ngo aho ngaho tuhageze niho twamenya neza ko burya ibyo kurya byinshi bishobora kuvura biramutse biteguwe neza kandi ibyo kurya byinshi bishobora gutera indwara biramutse biteguwe nabi hari n'ibyategurwa neza ntibivure bigatera indwara hari n'ibyategurwa nabi bigatera indwara byari byiza wari kubitegura neza niko niyo mpamvu yo kumenya hariho ibyo utahongera kuba byiza muri wowe ngo nuko wabitetse neza hari n'ibitaba byiza ngo bigire akamaro kandi byari byiza bitewe n'uko wabiteguye nabi
niyo mpamvu umuntu wese akwiye kugira kumenya hari by'ingingo zagenewe bigomba gutegurwa neza hari n'iby'ingingo zitagenewe bitari ngombwa no kubitegura neza niwo mushinga ufitiye umuntu wese akamaro guteka neza abami bararya abize bararya abakire bararya abakene bararya abazima bararya abarwayi buri muntu wese hari hose akeneye kurya noneho umushinga wo guteka gutegurira abandi ibyo barya gutegurira abandi ibyo banywa kumenya neza kubitegura ni umushinga ufitiye umuntu wese akamaro yaba umwana uri mu nda akeneye indyo nziza nyina yaba uwavutse akeneye amashereka yujuje ibyangombwa yaba uwacutse akeneye ibitera igikuriro yaba ushaje akeneye ibirwanya ubusaza no kononekara k'ubwenge ndetse yaba umurwayi akeneye ibifasha amaraso ye guhembuka n'abasirikare bakiyongera kugira ngo indwara zibe nke niyo mpamvu guteka niwo mushinga ufitiye umuntu wese akamaro karindwi guteka neza ni ishuri rireba umuntu wese mu nzego zose ntabwo ahantu hose mwabagabo mwe muzajyana n'abagore banyu mu ngendo henshi muzagera henshi hari ibihugu muzageramo mugasanga ibyo barya bidahuye n'ibyo murya hari akazi kazasabwa imbaraga nyinshi cyane utari butaha iwawe hari imishinga myinshi uzakorera kure y'iwawe kandi udafite abagushinzwe bandi ukwiriye kumenya guteka kugira ngo uzigoboke warwaye uzigoboke wananiwe uzigoboke ubwenge buguye agacuho uzigoboke bisaba imbaraga ibyo byose bisaba kumenya guteka ku ngingo ya munane umunetetsi mubi ni inkomoko y'ubumuga ubugoryi n'imico mibi tetsi wa nabi ni kibi birakwiriye ko abantu bamenya neza ko iyo umuntu ari umutetsi mubi abarya ibyo atetse bazamugara abarya ibyo atetse bazagira ubwenge bugufi abarya ibyo atetse bazagira imico mibi ndagira nti wenda aha nite kuri iyi ngingo navuga ngo kurya ni umushinga mugari nicyo twari turi kuganiraho kuki se abantu barya hari impamvu yo kurya yatumye nshaka ngo nibura buri wese agerageze kureba ibyo twakora mu gihe nk'iki ngiki kuko turiho mu gihe giteye ubwoba kuki se turya mu gitabo cyitwa L'essentiel de l'évangélisation sanitaire haranditse ngo un aperçu de la nutrition kubita akajisho mu byo kurya turya pourquoi mangeons-nous kuki tuya turya preference personnelle abantu benshi cyane bihitiramo ibanezeza héritage ethnique ou tradition hari abarya hakurikije umuco akarere n'imigenzo y'iwabo disponibilité hari abatunga nuko byaramutse akarya n'abatari uko ashaka yanze ibibi akarya uhakurikije ubushobozi plaisir hari abikundira ibanezeza byonyine ubwabyo gusa hariho utuntu twinshi ariko se kubera iki abantu bagomba kurya l'étude de la nutrition utilise la recherche scientifique dans un effort pour mesurer le besoin nutritionnel des hommes. Pour kubiga birebana n'imirire bazi ko ugomba kurya wese n'igitabo cyitwa l'essentiel page 131 n'icyo gitabo cyitwa l'essentiel de l'évangélisation sanitaire havuga ko impamvu enye zikwiriye gutuma umuntu arya bitari umuco bitari akarande bitari ibyo wanyu bitari iby'akarere bitari iby'uko waramutse ahubwo uburyo akwiriye kurya kugira ngo agere kuri ibintu bikurikira icyo akamaro k'ibiryo croissance l'entretien et la réparation l'activité la reproduction ibyo kurya turya bigomba gutera igikuriro bigasanura ahashaje nahangiritse kandi bikabeshaho ku ngingo ya gatatu bigatera imirimo ku ngingo ya kane bikagira icyo bimarira kororoka iyo bivuze kororoka hari igihe ubushake buba buke ku bagore n'ubushobozi bukaba buke ku bagabo yarangiza ibyo bintu bigashobora gusenya ingo ibi biba bikenewe natanze nk'icyitegererezo mu gutegura ibyo kurya igihe hari ubushake buke
ku bagore ngo ni kubaga mu kubaka urugo n'ubushobozi buke ku bagabo byo ndavuga mu kubaka kubaga urugo hakaba n'igihe hafite ubwo bushobozi ariko imibiri yabo yarangiritse aba hakeneye inzabibu hakeneye ibinyamavuta hakeneye imbuto hakeneye n'ikinyampeke ibyo bintu byo bihujwe uko ari bine navuga ngo ni imbuto ni kinyamavuta ni kinyampeke ibyo bintu byo bihuye bikora umurimo ukomeye kandi nk'ikitegererezo uwafata inzabibu impeke umunane kuri za zindi zidakamuye cyangwa ibiyiko bitatu kuzikamuye agafata ibinyobwa ibiyiko bitatu yarangiza bwiza nabwo butakaranzwe ngo bushirire kandi butarifu yangiritse ugafata inanasi kimwe cya kane ugafata urunyanya ugafata ikinyampeke nk'ikigori cyokeje iyi mirire uyiriye mu gitondo k'ihimisi irindwi waba ugeze ku rugero rutuma mu bwonko mu mvubura hakora neza mu myanya yo kwihagarika hakora neza mu ruhago hakora neza mu kororoka hakora neza yarangiza ahari habuze ubushake ku bagore n'ahari habuze ubushobozi ku bagabo yarangiza bikaba birangije kubona ibikenewe niyo mpamvu iniyo yose niyo gutera igikuriro no gusanura no kubaka neza ingingo no gutuma izo ngingo zikora umurimo wazo ndetse no kongera uburumbuke cyangwa se imyororokere ine nutrition optimale necessite ibyo kurya byiza byujuje ibyangombwa bikenewe the bonne decision des refonds des aliments gufata imyanzuro myiza mu guhitamo ibyo urya équilibre et vaincre des aliments consommés et variété l'équilibre et la variété des aliments consommés kureba ko ibyo kurya byawe ari byiza kandi bihinduranije des choix alimentaires fondés sur la recherche scientifique de qualité maze ukajya uhitamo hakurikije umusaruro w'ubushakashatsi mu by'ubuhanga aussi compatible avec la parole de Dieu ariko kanareba ko atari byemewe n'umubiri gusa ahubwo kanagenzura ko byemewe n'ijambo ry'Imana niko Paulo yandikiye Timoteyo aho yavuze baramubwira bati ariko byemerwa n'ijambo ry'Imana no gusenga ntabwo habanza gusenga gusa ahubwo ubanza no kureba no ku ijambo ry'Imana ribyemera ngiye impamvu yo guteka bizabyara keske n'itrima none kuyo tumaze kurya tubonye ibiryo byo bituzanira iki ibyo byo kurya bituzanira ibyo bita ingiramubiri cyangwa se intungamubiri yarangiza nibyo n'itrima sont des substances utilisées dans votre corps pour ubundi intungamubiri cyangwa se ingira biryo twavuga ngo mbese ibintu dukomora mu byo kurya ariko bikagira ingingo zacu bikazubaka kandi bikazibeshaho bikazirema biba bitewe n'iki produire d'énergie ibyo kurya turya bigomba kuba bitera imbaraga iyo bavuze ko umuntu afite énergie aba afite énergie koko afite courage afite force afite na concentration ubwo ngo mu kurya ubugomba kurya ibyo kurya ariko wabirangiza ntiwiruhutse ukagira imbaraga ariko wakora ukagira n'umwete ariko wakomeza kuwiga ugakurikirana yarangiza ngibyo impamvu yo kurya se produire de l'énergie tugomba kurya ibyo kurya bitera imbaraga équilibre par comme ngo fournir des éléments essentiels pour tous les besoins et les fonctions de l'organisme ibyo kurya ubyurya yubanze urebe ko birifite ibyangombwa byose byo kurangiza amakene n'imikorere y'ingingo niba igifu kiri bugogore ariko gikwira kuba kwifite indurwe zihagije niba umwijima uri butanga izo ndurwe ariko ugomba kuba ufite imbaraga zo kumenya kwakira amaraso avuye mu maramatoya niba amaramata ari bukore ariko akwiriye kuba yafashwe n'urwagashya yarangiza ngo indurwe zize maze uturandarike kwa uyu muti wo gukomogora ibyo kugira ngo bihinduke amaraso kandi bizahinduke ingingo bizabikene ibyo kurya tugomba kwiriye kureba ko ibyo turya byaba byujuje ibikenewe muri za ngingo zacu ntabwo tureba ibikenewe ku jisho si ibikenewe mu kanwa ahubwo ni ibikenewe mu maraso yacu n'ingingo zacu
uko niko kumenya guteka neza. Ku ngingo ya gatatu, protéger le corps contre de nombreuses maladies chroniques. Tugomba kugabura ariko ibyo kurya turya bikakingira umubiri wacu indwara z'amoko menshi ndetse cyane cyane n'izitera umwuka cyangwa se izitwa izidakira. Ibyo kurya byacu bikwiriye kuba bifite ibyo byangombwa naho ngaho. Ku ngingo les six catégories de nutriments essentiels comprennent. Akaba rero hari inzego esheshatu z'imirire tugomba kumenya. L'eau, micronutriments nécessaires en grande quantité, glucides, lipides, protéines, micronutriments nécessaires en petite quantité, vitamines et minéraux. Dukeneye amazi, icyo ni icya mbere. Ariko dukeneye n'ibintu turya ari byinshi, ni ibiryoherera, turya kenshi, rimwe na rimwe ari byinshi, ni ibiryoherera, ni ibinyamavuta na proteine. Hakaba ibindi byo kurya turya ari bike cyane, byarangiza byo bitatwaye cyane, mbese umubiri wacu ukenera ari bikeya, ni amavitamine n'imyunyungugu. Kuvuga ngo amazi turayakeneye, ni litiro imwe n'igice ku munsi, buri munsi. Nubwo waba wapanze kwihereza ubusa, wakwirirwa ibiryo ariko ntukirirwa amazi. Ibyo wabisoma mu gitabo cyitwa Gukiza kwavuye mu ijuru, mu cyigisho kitubwira ngo kwihereza ubusa. Bavuga ngo ntiwemerewe kwihereza ubusa, ngo wemerewe kwihereza ubusa ariko amazi ukayanywa. Noneho kubera iki muri iyi mirire yacu hakenewe ibi? Ni uko amazi arakenewe, ukeneye proteine wenda zirasumbanwa. Mu binyampeke ntabwo uhanganye no mu binyamisogwe. Mu binyamisogwe ntihanganye na binyamavuta. Ubwo bivuze ngo iki? Uwafata umutsima w'ibigori akawurisha ibishyimbo, ibyo bishyimbo akaba yabikaranze, ntanze nk'icyitegererezo gusa, watetse uwo mutsima w'ibigori, yarangiza ukaba wateguye ibishyimbo ukabikaranga, ugashyiramo inyanya, amavuta agiyemo ushobora kuba atari ayo gukaranga, ukaba washyizemo soya cyangwa washyizemo ubunyobwa cyangwa washyizemo ibihwagari, ubwo ndavuga amafu yabyo gusa. Icyo gihe indyo yawe ukurikije amazi wanyoye mu gitondo, waba ufite inyubakamubiri nkeya mu kinyampeke, kuko zigira ibinyampeke bigira inyubakamubiri nkeya, ni hagati y'umunani na cumi na kabiri kuri bimwe na bimwe ukurikije ubutaka bwabyo. Ibinyampeke inyamisogwe byo ni hagati ya cumi na no kugera kuri makumyabiri. Ubwo utari warangiza amakene y'umubiri wawe, ubwo uba ukeneye ibintu nka soya bifite muri za 28-36, maze wahuza ikinyampeke, wagihuza n'ikinyamisogwe, wagihuza n'ikinyamavuta, ubwo igaburo uhaye umuryango wawe ukaba urangije kurangiza amakene y'umubiri. Niko kumenya guteka, ntabwo ari ukureba ko mu kanwa haryoshye, ahubwo ni ubundi buryo bwo kumenya neza kurangiza amakene y'umubiri. Niyo mpamvu bakoresha iryo jambo, bavuze ngo bakoreshejemo ijambo rikomeye, kandi nshaka ko nahangaha nanashaka ko ariho tugeze ku biryo ku myunyungugu. Barakubwira ngo se sondeze ki contribue a faciliter les réactions chimiques. Ni umurimo wabyo w'imyunyungugu ni ugutuma ibituma ibyo twariye bihinduka twe. Ko kumva uriye ikijumba kiga biryinyo ukarya isombe zigahinduka igufa, yarangiza ukarya amavuta agahinduka imbaraga, ukarya proteine zigahinduka ingingo, kugira ngo bizagende ijisho rirebe n'iki byose bikorwa n'umurimo w'iyo myunyungugu. Amazi ndavuze ngo y'ubwayo gusa ntiyubaka, ahubwo abereho gusukura. Ibiryoherera, source importante efficace d'energie, ni ibintu byikomokamo imbaraga kandi by'ingenzi. Matière grasse plus complexe, source moderne d'énergie alimentaire nécessaire à la production d'hormones et à l'absorption de la vitamine A, D, E, E, K. Naho ibinyamavuta umurimo wabyo ni ukongera imbaraga, ariko bikarema n'imisemburo ngengamubiri, ibyo bita hormone. Icyo nicyo proteine favorise la croissance, la réparation cellulaire, la formation d'ADN. Noneho naho ibinyubakamubiri bitera igikuriro, zigasanura ingirangingo kandi zikarema n'imigabane y'amaraso,
n'imisemburo mvuzo production modere d'energie est prise en cours bikora n'ibindi byanikije no gutanga imbaraga wabiriye ibyo iyo mpamvu tubirye vitamine composé organique nécessaire en quantité minime pour le processus métabolique kugira ngo ibyo kurya bitiyoboke kandi dukenera ibikeya ama vitamine n'icyatumariye noneho nihutira kurangiza David Kienu est accordé qui nous est accordé et de courte durée. Nous avons dit que nous avons dit en conséquence, nous devrions nous demander nous devrions nous demander guhesha imana icyubahiro kandi imbere mugisha abagenzi banjye ubu umugambi wo guteka guteka neza si umurimo w'abakozi si umurimo ugayitse si uburetwa guteka neza n'ikirangantego cy'ubwenge n'ubumenyi bwiza guteka neza birarema kandi bikanavura niwo mushinga ufite umuntu wese akamaro guteka neza ni ishuri rireba umuntu wese mu nzego zose kandi umutetsi mubi ni inkomoko y'ubumuga ubugoryi n'imico mibi rero reka twerekeza aho gusa umuntu wese amenya impamvu kwiga guteka neza nabyo bikenewe ni ugutegura ibyo kurya bituma tubaho tukabeshaho abacu n'ingingo zacu zikabaho Imana igahabwa icyubahiro Imana ibiduhere mu izina rya Yesu amen ubuzima n'ubutunzi butaragana ubwenge kiruko n'isoko iterambere ry'ejo mugira na buzima ubutunzi butagaciro shaka ubuzima none nibwo butunzi bukomeye muntu ufite ubuzima bwiza agira umumaro muri byinshi yari iminsi barishima kubw'ibyiza ageza ku bandi n'Imana ubwayo iranezerwa kuko ufite icyo umaze ku isi n'ibwiguhe inshingano nziza zikomeye zijya umwuka amaze kuri gahunda y'ibinyampeke n'amatunda imbogani zikaburi wawe yewe mugenzi ujya mu ijuru ndakura inyama n'urusenda isukari icyayi kandi umusururu indi itakuzumugisha mukobya agenze kwa Esawu